Murakoze ngira ngo mu rutonde rugizwe n'abakinnyi 31 tuzifashisha mu bushakitse igikombe cya Afrika mu mikino dufite hagati yacu na Mozambique I Kigali ndetse na mashi ya nyuma izabera muri Cameroon hagati yacu na Cameroon ngira ngo nahera ku banyezamu ari Kwizera Olivier baza Emery mvuye kure Eric Ndayishimiye ndetse na Kimenyi Yves abakini nyuma ari Ange Mutsinzi Fitina Ombolenga Abdul Rwatubyaye Emery Bayisenge Thierry Manzi Nirisarike Salomo Usengimana Faustin Rugirayabo Hassan Rutanga Eric ndetse na Imanishimwe Emmanuel abakina hagati ari Mukunzi Yannick Niyonzima Olivier Rubanguka Steve Ruboneka Bosco Martin Fabrice Twizeyimana Jaber Manishimwe Kevin Muhire Muhajira Kizimana Aruna Niyonzima Eric Ngendahimana abakina imbere ari Jean Bertrand Iradukunda Kagere Medi Shoti Dominique Savio Ernest Sugira Diringiro Lage Usengimana Dani ndetse na yabivuze Jose Urakoze ngira ngo nyuma guhamagara abakinnyi kigiye gukurikira nuko umwiherero uteganyijwe gutangira ku munsi w'ejo ngira ngo azabanzwa gukora ibizami bya COVID kugira ngo tumenye uko abakinnyi bahagaze ndetse na staff yose muri rusange hanyuma ubwo tuzahita twerekeza tumaze kubona ibisubizo tuzerekeza aho dusanzwe dukorera camp yacu I Nyamata kuri La Paris Hotel hanyuma imyitozo ikazatangira ku munsi wa mbere kazatangira n'abakinnyi birumvikana abasanzwe bakina mu gihugu kuko abaturuka hanze bo hari amatariki ya FIFA bagomba kubarekura ngira ngo rero ubwo tuzatangira n'abakinnyi 23 bahano mu gihugu birumvikana ko abakinnyi bacu bamaze igihe bicaye ngira ngo rero ni akazi katoroshye nini kandi tugomba kukwitegura uko byagenda kose ngira ngo rero imyitozo izajya ibera kuri Stade Regional mu gitondo na nimugoroba ariko nanone kubera ko hagataho tuzaba dufite igihe gito cyane nyuma y'umukino wa Mozambique ngira ngo tuzajya tunavangamo twitoreze kuri Stade Amahoro kugira ngo tujageze gukorera ku bibuga byombi kuko umukino wa Mozambique uzabera ku artificial turf ariko match ya Cameroon izabera ku kibuga cy'ibyatsi bisanzwe ngira ngo niyo mpamvu yagomba twayifashe kugira ngo tuzajye dukorera ku bibuga byombi ndetse turusheho no kwitegura mu minsi mike tuba dufite imbere yacu